Nongeye kubasuhuza mbaha ikaze abakunzi b'inyigisho zinyura kuri Torotoro. Torotoro akaba ari platform cyangwa se akaba ari YouTube inyuraho inyigisho zijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Njyewe nitwa niyo yita Jonathan. Twarayibonye amasomo yagiye atambuka, tubona uburyo ushobora gukata ubwatsi, tubona uburyo ushobora kubusambaguza kugira ngo kuma kwabwo bwihute, tubona uburyo ushobora noneho mu gihe cy'iminsi niyo irangiye ubwatsi bumaze kuma neza, ushobora noneho kubuzingira hamwe dukoresheje ya hereki twabonye cyangwa se cya gikoresho kidufasha kugira ngo tubushyire hamwe. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe imashini yitwa Hey Baler, cyangwa se muri rusange icyo twita ku mashini y'imashini cyangwa se ryazina ryo gucuruza bayita Baler. Baler rero turaza gusobanukirwa ngo ni iki, imashini izinga ubwatsi gute ndetse n'akamaro kayo muri rusange. Ubu rero ndashimira cyane Graza Craft Design ifatanyije na iConnect Solutions nibo banyambitse uyu mupira muri kureba hano ufite bino birango n'inyuma birahari. Uze ngo ndabashimira cyane, kandi nawe wumva ushaka kugira ngo zino nyigisho zikomeze zikugereho byihuse kandi neza, nawe nta kibazo wawutumiza. Murakoze cyane rero, tuze kubana kandi mbashishikariza gukora subscribe kuno channel yacu mukabisangiza abandi. Ikindi ni uko ufite n'ikibazo runaka ushaka kutubaza wenda ku nyigisho, kuko zino nyigisho ni ukuvungura tuba turi gutanga, bivuze ngo mu buryo buri tekinike cyangwa se tekinikali, bivuze ngo hari utundi tuntu tuba turimo imbere. Bivuze ngo niba tuvuze kuri kunyuza ku mashini yitwa Baler aba ari isomo rinini cyane, ku buryo nyine ni ukubwira abahinzi, ni ukubwira aborozi ko iyo mashini nyine yibaho ndetse n'ibice bito bito bigiye biyigize. Hanyuma washaka ibindi birenzeho nta kibazo, hari nimero ukaduhamagara, hari email ndetse mwadusura no ku rubuga wa www.torotoro.rw. Igisobanuro ubundi cyoroheje cya Baler cyangwa se Hey Baler ni uko ari imashini ishinzwe gutsindagira ubwatsi ikagenda ikabuzingazinga ku buryo bizoroha mu buryo bwo kubutwara, bivuze ngo tuba twarabuteye birumvikana tukabukata tukabushyira hamwe, noneho muri bwa buryo noneho twabutsindagiye byoroshye cyane cyane kubutwara tugiye hehe, tugiye kubuhunika. Bivuze ngo muri rusange rero Baler ni icyo ngicyo ishinzwe gutsindagira ubwatsi no kubuzingazinga muri forume zigiye zitandukanye, turaza kuzibona hanyuma bikoroha kugira gute kubuhunika. Ubundi bavuga yuko Baler za mbere zabayeho mu kinyejana cya 19 nk'uko tubibwirwa na Michael Williams mu gitabo yise Stream Power in Agriculture cyanditswe mu 1977. Nibwo Baler za mbere zagiye zibaho, ariko izi Baler nazo zikaba ziri mu byiciro bitandukanye. Bivuze ngo urumva habanjeho Baler zitari zifite tekinoloji, ariko zigenda tekinoloji yiyongera ku buryo Baler tubona uyu munsi zo hari ukuntu zikoze byiza cyane byiza, wenda no ku mavideo turaza kugenda tubibona. Kuri nababwiye ko Baler ziri mu byiciro bitandukanye cyangwa mu bice bitandukanye, hari iyo twita round Baler, hari niyo twita rectangular Baler. Ubwo ngenekereje gushyira mu Kinyarwanda, round Baler ni ya yindi itsindagira ubwatsi hanyuma ikabukoramo ikintu kimeze nk'ikibumbe kizengurutse gifite uruziga. Hanyuma iyitwa rectangular Baler yo ni Baler itsindagira ubwatsi hanyuma ikabikoramo ikintu kimeze nka mpande enye, ariko nyine kirombereje. Bivuze ngo ni mashini ebyiri zitandukanye, ariko bwa bwatsi butsindagiye bwasohotse bukaza muri forume zigiye zitandukanye. Dore wenda ku ya mbere iyo twise round Baler cyangwa se yindi isohora ikintu kimeze nk'ikizingo, nuko yo ishobora gusohora ikizingo gifite diametre kuva kuri 1.2 metero kugeza kuri metero 1.8.
Hanyuma ibyo bizingo bikaba bishobora gupima hagati y'ibiro 500 n'ibiro 1000, bivuze ngo kugeza kuri toni. Ariko bitewe na company cyangwa se bitewe n'uruganda, iyi toni ishobora no kurenga. Ugasanga hari nk'ikizingo kigenda kigapima toni nk'ebyiri cyangwa se toni eshatu. Hanyuma rero dukomeje, hari iyindi yitwa rectangular bearer. Ingi nayo ishobora kugira gute? Ishobora kugenda ikazinga ikintu kimeze nka rectangle cyangwa se ikintu cyampandenye guhera ku biro 20 kugeza ku biro 27. Bivuze ngo iyi ngi rectangle bera cyane cyane cyangwa se izinga ubwatsi mu buryo bwa mpandenye, yo izinga ibirundo bitaremereye cyane ni nayo cyane cyane abantu b'abahinzi nyine bakiri batoya bakunda guhitamo, kuko iriya round bearer yo ikoresha cyane cyane ikoreshwa ahantu bafite ubuhinzi bwatembere handi bakeneye kuzinga ibintu byinshi cyane icyane, kuko utuno tu rectangular bearer two urumva ni dutoya, urumva dutwara umwanya, dutwara n'igihe cyane. Ariko nanone kutuno dutoya bana tuvuze nko ku bahinzi batoya, bivuze ngo mushatse mwakoresha na mini round bearer zazindi twabonye ya mbere. Iyi mini round bearer rero yo ishobora kuzinga ikizingo gihera ku biro 18 kugeza ku biro 25, hanyuma diametre ikava kuri santimetero 51 kugeza kuri santimetero 56. Ivuze ngo turebye uburyo hariho bera zigiye zitandukanye. Ya mbere nikora ikizingo, ya kabiri nikora mu buryo bwa mpande enye. Gusa nubwo wenda hazitakiri ku isoko cyane, hari izindi bera zo twakwita ziri stationary zinyine ziba zihagaza ahantu hamwe, zo zitarinda kugira gute kugenda zijya mu murima, ko turaza kubibona ukuntu bera zigenda zijya mu murima zigenda ziyoragura bwa bwatsi twarundarunze. Muruka ko mu isomo ry'ubushize twabonye ukuntu ushobora kugenda ugira gute kugenda urunda ubwatsi, genda urunda ubwatsi hamwe kugira ngo iyo zibera zizabashe kugira gute kuza zibufata byoroshye. Mu gihe rero utaburunze neza, ni hahandi uzakoresha iyi ngiyi ibihagaze hamwe, noneho bwa bwatsi ahubwo watemye ukagira gute ukaza ubugira gute ubuhereza bera igenda igira gute igenda ibuzingazinga. Hano rero nitujya kureba ibice bigize bera cyangwa se hey bera, turaza gufata urugero rumwe, kuko nkuko mwayibonye design zigiye zitandukanye. Twabonye ko hari round bera, hakaba na rectangular bera, bivuze ngo ibice urumva ntabwo byose byahuza neza. Ikindi niba twifashije na nk'urugero rwa round bera, nuko n'amakampanizi cyangwa se ibigo bibikora cyangwa se inganda zizikora nazo zigenda zigira design zazo. Niyo mpamvu nabwo nubwo dufashe round bearer tujye gufata design yakozwe na John Deere. Design yakozwe na John Deere ifite ibice bigiye bitandukanye. Icyambere nicyo twise universal joint, kuko iyi bearer yacu ikura imbaraga kuri tractor cyangwa se kuri ya moteri ya tractor ikoresheje iyi universal joint. Hanyuma ikindi gice tubona hanze ni igice cya stand, cya kindi gituma igira gute ihagarara neza. Ibindi bice bitugaragarira n'amaso ni ibice by'amapine, kuko iyi bera yacu ifite amapine ane. Hari amapine abanze imbere ku mutambiko w'imbere ni dutoya, hari n'andi mapine manini ari ku mitambiko y'iki y'inyuma. Ikindi rero twabona hanze ni icyo twita target cyangwa se ahantu ntuza iyo beri cyangwa se cya kizingo kigira gute gisohokera. Urumva ni nk'umuryango icyo kizingo gisohokeramo. Hanyuma rero twinjiyemo imbere harimo utuntu twinshi, bivuze ngo ni ukuvuga ibintu by'ingenzi cyane. Bivuze ngo twinjiyemo imbere dusanga yuko harimo amasheni agiye atandukanye, ya yandi atwara bwa bwatsi bwagiye butwarwa n'iki na cya kindi cyo hasi kigenda kigira gute kigenda kibutoragura. Tubonamo amasheni, hanyuma tukabonamo n'intuza n'ibintu by'amaspring cyangwa se ibintu by'amarasoro, hanyuma tukongera tukabonamo icyo twita sensor, isensing. Iki sensor iyo tuvuze sensor twumva ni device cyangwa se ni agakoresho kaba karimo imbere kumviriza
komande cyangwa sinyari iba yaratanzwe. Niba wenda iyi bera yacu twabonye ishobora kugira gute ishobora kugeza kuri toni. Ako kantu kumviriza neza niba iyo toni igeze. Kakareba niba ya diameter igize gute igeze. Hanyuma kagahita gatanga sinyare yuko ya tail gate yacu cyangwa se wa muryango ugomba kugira gute ugomba gufunguka. Hanyuma nari ama spring byose n'ibindi bidufasha kugira gute kugira ngo cyakizingo gisohoke hanyuma kigasohoka. Bivuze ngo utwo n'uduce wenda tugenda tubonamo tubonamo imbere harimo ama rollers n'umundi wenda kinyarwanda byo kiraza kugoranamo gake ariko harimo utwuma tugiye dutandukanye. Ikindi wenda twavuga nuko harimo na ntuza n'ahantu harimo imigozi sibyo kuko ubundi mu kuzingazinga hari igihe bakoresha imigozi bakazingazinga cyangwa se bagakoresha ikintu cyenda kumera nk'iki nka plastique nabyo ushobora kuzingazingamo kanuka ga plastique korohereye ariko kazingazinga bize ngo yuzinze ubwatsi hari ikindi kintu kiba kigomba kugira gutekuza hinyuma bize ngo bashaka gukoresha utugozi cyangwa se bagakoresha utuntu twiki tw'udu plastique tworohereye cyangwa se bagakoresha utuntu tumeze nka supanete ka supanete ari supanete nyine ya nyaya ariko tumeze nyine dufite forme nk'ya supanete uvuze ngo utwona two ni ibice bigenda bigira gute bigenda biberazwamo imbere ariko ibyo ni iby'ingenzi kuko harimo n'utundi duto duto ntabwo wenda twatujyamo muri detail cyane ariko muri rusange ni ibyo ngibyo. Mu gihe rero ujyanye bera yawe mu murima ugiye kuzingazinga cyangwa se ugiye gutsindagira kugira ngo uzinge bwa bwatsi hari ibintu ugomba kwitondera mu gihe uri kugenda mu mihanda isanzwe hahandi ugenda uhura n'izindi modoka. Icya mbere ni ukwita kukumenyekanisha yuko utwaye ikintu kidasanzwe kuko urumva niba ari ikintu kizinga ubwatsi cyangwa ntago ari ikintu kimenyere kugenda mu muhanda. Yavuze ngo hari torotoro zigira kizunguzungu hejuru icya kimwe nyine kimeze nka bya ndi bashyira hejuru kuri ambulance bigenda nyine byikaraga by'ibitara. Niba ugifite rero hejuru ya tractor yawe cyatse kugira ngo bigaragare yuko ufite torotoro yawe ariko inacometseho ikintu nacyo kidasanzwe bimenyekanishe kugira ngo nubibona wese agire gute avuga ati iriya ni imashini sibyo iriya ni imashini hari akazi giyemo. Hanyuma ikindi ugomba kumenya ko amatara yose ameze neza kugira ngo niba ugiye no gukata niba ushyizemo n'ikinyoteri umuntu kuri inyuma utwaye iyo bera agire gute abone ko ugiye gukata sibyo. Ikindi birabujijwe gukata ikorosi ku muvuduko uri hejuru. Yego turavuga ngo tractor ntago zigira umuvuduko mwinshi kuko inyinshi ubundi ntago zirenza hagati y'ibirometero 30 ku isaha n'ibirometero 40 ku isaha. Kireka wenda izakorewe undi mumaro runaka ko hari n'izigeza kuri kilometero 30 ku isaha tuzayisanga cyane cyane hanze nko mu Bwongereza byo kilometero 30 ku isaha byo barabyemera mu Faransa aho bageza kuri kilometero 40 ku isaha mu Rwanda naho urumva ni hagatangwa 30-40 ariko ni wirinde gukatira mu ikorosi ugize gute uri kuri maximum cyangwa se uri ku rugero rwo hejuru rwa kilometero uvuze ngo niba ugeze mu ikorosi utwaye iyo bera yawe kata rwose ugize gute woroheje. Hanyuma ikindi byo kwita ku mategeko nyine y'umuhanda byo urumva birumvikana ugomba kufite niyo kategori F nyine yawe. Hanyuma ikindi nuko bera niba uyitwaye uvuze ngo imbere nta kintu kiba kirimo wivuga ngo rero ngubwo ngiye ku murima wayo ndereka nshyiremo nk'ibintu runaka ngo ibe nka ntuza nka mu ya transport yo kugira gute yo kwifashisha uvuze ngo twabonye yuko kugira ngo utware ibintu ubitwara muri trailer yagenewe torotoro ntago ubitwara muri bera ikibigiye gushingwa gusa no kugenda ikazingazinga bwa bwatsi nta kintu wemere gutwaramo. Rero ikindi niba nta kintu wemere gutwaramo nta nabantu wemere gutwaramo cyangwa se gutwara hejuru yayo uvuze ngo ibyo nabyo birabujijwe utazinaganika hejuru ngo wenda ngo niyo mu ya transport ngo ubonye hoya bera igenda icometse kuri torotoro yonyine. Ikindi twakwibutsa nuko twabonye yuko hari icyo twita tail gate cyangwa se ya ntuza wa muryango w'inyuma uvamo bwa bwatsi bwa zingazinzwe uvuze ngo birabujijwe kugenda mu muhanda ugize gute ifunguye. Uwo muryango rwose ntabwo ugomba kuba ugize gute ufunguye ugomba kuba ufunze neza ku buryo udateza impanuka mu muhanda ku bandi bashoferi bari kuwugendamo.
Iyo ugeze mu murima rero hari ibindi nabyo ugomba kwitondera. Ivuze ngo niba ugiye gukoresha bera yawe ugomba kuba wambaye bya bikoresho byose bikurinda. Niba ari sarubeti ukaba uyambaye. Niba ari bikurinda ari bote ukaba uzambaye. Niba ari gloves cyangwa se turinda ntoki natwe ukaba ugize gute ukaba twamba. Ikindi nubwo wenda hari abatabikora nuko ugomba gukoresha sibyo bira bikurinda imyanya y'ubuhumekero kuko ubuzinga utuntu tutwatse cyangwa se ibyatsi. Hari igihe bishobora kuba ngombwa yuko niba hari nk'akayaga iki byose hari utwatsi ushobora kuza tukinjira imbere bitewe na tractor uri gukoresha kuko hari ziba yego zifunze ariko niba zidafunze. Twatwatsi rero uri kugenda uzingazinga hari igihe ushobora gutumuka twakwinjira mu myanya y'ubuhumekero. Yivuze ngo rero iwuke kugira gute kurinda imyanya yayo uhumekero ikindi ukarinda n'amaso yawe ushatse kwambara ya marinette sibyo cyangwa se washaka ugashyiraho niki ugashyiraho na ya ekuteri ya mafusi cyaze zazindi zigabanya iki zigabanya urusako. Ibyo ni ibintu ugomba kwitaho mu gihe ugiye gukoresha bera yawe. Ikindi twakwibukiranya nuko ugomba kubanza kureba neza twabonye PTO shaft cyangwa se na universal joint. Kuri PTO rero nuko ugomba kugira gute kuba hariho ka kantu kayirinda. Hari icyo twita PTO guards. Sibyo uze ngo zazindi zirinda ko PTO yagira gute hari ibibazo yagira gute yateza. Ikindi mu gihe ugeze mu murima irinde kujya hagati iki iyo tractor yawe cyangwa se torotoro n'iki na bera yawe kuko yantuza ya universal joint mugire kwikaraga. Taguzi ko itaguteza iki itaguteza ibazo ikindi none twa twayivuzeho ni nubundi iyo yigeze mu murimo irinde kuzingazinga ubwatsi hari abantu bayiriho ibyo ntago biba byemewe. Ikindi wenda twavuga nuko buriya mu murima hari igihe usanga hagize gute hari ukuntu hari ubuhaname runaka. Kino kiri isomo ry'ubuhaname twararibonye bwo utararibonye yagiye yareba kora no mu video ya YouTube akongera akarerebo kuntu tubupima ariko ubuhaname burenze 30% ibera ntabwo iba yemere kugira gute kubukoraho sibyo ubuhaname burenze 30%. Ikindi nuko ibigomba gutwarwa n'umuntu ubihugukiwe koko kuko bitewe n'ubuhaname wenda bakora practice yabyo wenda batabibona ku ma video wenda barayibonye iyo udafite practice cyangwa se udafite ubumenyi ngiro kuri ibi bintu by'imashini hari igihe ubona ihengamyeho gatoya ukaba wagira ubwoba ukaba wanayisimbuka bivuze ngo bisaba umuntu ugize gute ufite ubumenyi bivuze ngo niba rero uri umwopereta wenda utarabihugukirwa cyane tangirira ku buhaname bworoheje wumve nyine irahengamyeho gatoya ku buhaname nka 15 ugenda uzamuka hahandi uzagera no ku buhaname bwa 30% ku buryo uzaba wumva noneho nta bwoba ufite. Ikindi none twavuga ni ukwirinda kugenda uzingira ubwatsi ahantu hari umukingo wegera umukingo cyane ku buryo rya pine ryo wenda ry'inyuma rishobora kugira gute rishobora nko kunyerera cyangwa se nk'umukingo ugatenguka bivuze ngo iyo utengutse na cyaya na ya bera yawe igira gute nayo irayine ibura ya stabilite igahita ya kwibirandura bituma na tractor n'ubundi warurimo imbere nayo ushobora kugira gute ushobora kwibirandura. Irinde rero kugenda ugira gute kugenda wegera umukingo cyane. Ikindi mu murima birabujijwe kugira gute kuzinga ubwatsi uri kuzamuka kubera iko cyagihe cyakizinga ugiye kukirekura kizagenda kimanuka hepfo ku buryo gishobora kugenda kigateza ibibazo hepfo niba hepfo hari umuhanda gishobora kugenda kigakubita imodoka yibera iyo ngiye twabonye ko kiba gipima nka nk'izi ngizi ni round bera nini cyane ishobora kuva nko kuri toni imwe kikageza no kuri toni eshatu y'ikizingo ibibazo rero toni eshatu zigiye zigahura n'imodoka zigahura n'umuntu zigahura n'inyamaswa cyangwa se n'itungo bivuze ngo cyakwangiza. Ubwo rero kuzinga ubwatsi uzamuka ntabwo byemewe ugihe uze ngo zinga ugira gute utambika kuri bwa buhaname cyangwa se kuri ya slope cyangwa se kuri ya pente twageze gute twabonye ingana na 30. Hanyuma rero iyo umaze kubona yuko ibintu byose byaguteza aksida mu murima nta bigihari ko witeguye rwose gukora nk'umwopereta rero ubugomba kugenda kuri bera yawe ukayihereza iki kayihereza amakomande agiye atandukanye ni menshi birumvikana ariko nk'urugero ndatwatangamo ni ukuvuga uti ndashaka ikizingo cyanjye
kizena gusohoka gifite ibiro runaka ubyo ni wowe bihereza nyine commande kuko ushatse wagabanya cyangwa se ukongera ugashyiramo commande uvuga uti wenda ndashaka yuko wenda biraza kuzingwa n'umugozi cyangwa se biraza kuzingwa nakantu nyine twakwita net cyase kameze nka supernet ibyo ngibyo no bikora kuko hari beraze usanga ubwo buryo bwose bwaratanzwemo ukaba hayi washyiramo imigozi cyangwa se ukaba washyiramo iki izo net cyangwa se izo supernet hanyuma ukamenya uburyo ugira gute igende gira gute ibifureba hanyuma ayo makomande yose rero iyo umaze kuyinjizamo ni menshi none ntago twajyaho yose ngo tugende tuyavuga wende igezo ningiro nkiya nari ntanze wenda bitewe n'icyo ushaka ariko ikindi nanone jya kureba niba universal joint yawe igicometse neza birumvikana uzo ngo turacyane none tugiye kugira gute tugiye gutangira kuzingazinga hanyuma wicara muri tractor wangaje ya PTO shaft PTO shaft rero yibera turasanga ko ari RPM 540 hanyuma utange commande kuri cyagice cya pickup unit cyangwa se cyakindi kigenda kigira gute gitoragura ubwatsi birumvikana kibushyiramo imbere kijya kibujyanira ku mantuza ku cyo ku mahogaza mahogaza nyine ni yayandi nyine iyo bumaze kubutora uze ngo igende rya gute none ibwegeranya neza neza igenda ibutsindagira hanyuma utangire nyine ugende ikindi hano twakwitondera ni ukugenda ukora icyo twakwita amazigizage muki kuri bwa bwatsi burunze nta gukora amazigzage ngo ugende wikata hirya hino genda uze ngo amapine yawe abiri y'imbere ugenda uyasantralizamo neza ku buryo igenda inyuramo inyura kuri cya kirundo hejuru ikinyure hejuru hejuru nta kugenda ukata hirya ukata hino ukata hirya oya genda ugororotse nk'uko uba waragiye uburundarunda ikindi tutabura kuvugaho kurundarunda buno bwatsi nuko bitewe n'imashini uzakoresha ariyo mpamvu ugomba kumenya ngo size cyangwa se ingano y'uburebure bwabwo bw'ubwo bwatsi burundarunze izaba ingana gute ko nk'iyibera ubundi babyiza iyo bitarenze metero imwe n'ibice bine uvuze ngo iyo utangiye kugera muri metero ebyiri ni hahandi uzasanga hari ahantu uri kugenda gute amapine yawe yayandi ya ntuza ya bera ari inyuma agenda abunyukanyuka ugasanga ntago ari ibintu bigenze neza kandi ibyo ngibyo bigira umusaruro mubi mu kuzingazinga ubwatsi uvuze ngo bitewe na bera bitewe n'uwakoze iyo bera yawe menya ngo iyi bera yanjye izagira gute izazinga ubwatsi buri kuri size ingana gute ingana gute niba ari ikibera kinini ubwo nyine uzazingazinga ubwatsi kugiki ku rugero runini ivuze ngo twabonye yuko nko kuri rya somo rya mbere ryabanje cyo twise hey lake hari hey lake zingazinga ubwatsi zifite ama unit agera muri 4 sibyo ze ngo niba mubyibuka neza twabonye ko iyo ngisha kuzingazinga ikirundo kinini cyane ivuze ngo hari n'izindi zigira ama unit 2 azingaze hari n'izo ziva zifite unit imwe ivuze ngo menya ngo ubundi ndakuzingazinga nzazingazinga size zingana gute kugira ngo bera yanjye ibashe kubufata mu buryo bworoshye hanyuma ukomeze ugende uzingazinga paka noneho nugera ku mwisho w'umurima cyangwa se dukunda kwita kuri headland ugire gute uvane mu cya kizingo cyari kigezemo uzamure ya pickup unit cyangwa cya kindi kigenda kigira gute kibufata noneho wongere ukate uje ku bundi bwatsi burundarunze bundi bwa kangahe bwa kabiri gutyo ugenda uzenguruka wenda ikindi nuko nkuko bigaragara ku ifoto kino kirundo nyine cyangwa se nobel twazingazinze bigizwe n'ibice bitatu none bikagenda bitandukanira kuki ku buryo ugende aya mantuza ayo layers agenda cyangwa se ibyo bice bigenda biremera mu buryo ugiye butandukanye hanyuma gufata neza rero iyi mashini izingazinga ubwatsi cyangwa se hey bella cyangwa se muri rusange commercial name bella nuko kuyifata neza ni ibintu byoroshye hano rero ko tugiye kugendera kuki ku masaha icyambere turahera ku masaha 10 ku masaha 10 hakorwa iki bimwe wenda ikinyarwanda kiraza kuba ariko ndaza kugenekereza hacyo twita chain and burst system ivuze ngo iyi ngiyi ni sisitemu ibigizwe n'amashene yandi twabonye agenda agira gute agenda yikaragamo imbere
Zaga ku masaha ya 10 rero ugomba kongera kuyongereramo amavuta atuma ayo mashini agira gute agenda akomeza kwikaraga neza ko mu masaha ya 10 ashobora kugira gute kuba yashizemo bivuze ngo yongerere yavuze ngo ari cyo twita front hitch iyo ngiyo no kuyitera bya ivuta biba bikomeye byitwa grease grease hari utwo bita greasing nipo nitwa tuni nyine twinjiriramo ivuze ngo no kuyitera iki grease ya grease mu Kinyarwanda hanyuma icyo twita flower roll driven chain ivuze ngo nayo no kuyitera grease icyo twita tailgate cyangwa se wa muryango ugira gute ufungura nawo ufite iki ufite ahantu binjirizamo grease hanyuma icyo twita chain drive iyo ngiyo nayo no kuyihereza amavuta asanzwe ya transmission birumvikana repeatio unity nayo ubugomba kugira gute kuyihereza amavuta icyo twita drive chain lubrication nayo ubugomba kugira gute kuyongereramo amavuta hanyuma icyo twita bell ejection nayo ubugomba kuyongerera amavuta noneho hay roper mechanism rero iyo nayo ubugomba kugira gute kuyiha grease ku masaha 50 rero ho urumva nubundi ukomeza gukora bya bindi wakoze ku masaha 10 ariko wenda hani kiyongeraho nuko nka gearbox ya Bera ubugomba kugira gute ubugomba kuyiceka cyase ukayisuzuma kongera ukareba neza niba imeze neza ikindi wenda nuko ugomba kongera kureba ya rapper mechanism yawe ukongera ukayihereza za grease hanyuma ukongera ukareba ya gate yawe uvuze ngo hano ku masaha 50 urongera ntugacekinga cyase ugasuzuma bya bice byo se twageze gute twagiye tuvuga hanyuma rero tugeze ku masaha 1200 iyo ugeze ku masaha 1200 rero komeza ukore bya bindi n'ubundi wakoraga ku masaha 10 ugenda usuzuma ushyiramo amavuta byose ariko ahanga ikiyongeraho cyangwa se umwihariko nuko reba niba ya mapine yawe ya Bera niba atatangiye gusaza niba ntazindi nta kindi kintu akeneye ku buryo ugomba kuyasuzuma neza cyane gusanze yashaje urumvikana ugomba kugira gute ugomba kuyahinduza kandi mu gihe akiri mazima ibyo nta kibazo hanyuma kuri aya masaha 1200 nanone ugomba guhindura filtre y'amavuta kuko iri ya Bera igira gute igira filtre yayo y'amavuta ivuze ngo iyo filtre ugomba kugira gute ugomba kuyihindura ugashyiramo iyindi cyashya ikindi ugomba gusuzuma ya migozi ya hydraulic uze ngo ya migozi ya hydraulic yose ya indivana amavuta imbere kuri tractor yazana he yazana inyuma hose cyangwa se nayo amavuta basirikiramo muri Bera muri rusange yose iyo migozi ugomba kuyisuzuma neza wabona hari yagize ikibazo ukayisimbuza hanyuma Bera yawe igakomeza imeze neza nkuko tugonda kubivugana none Bera yawe igomba kugira gute kuba ifite isuku kuyisuzuma kenshi cyane kureba niba nta kindi kibazo ikindi pena tutavuzaho cyane nuko mugira kuzinga ubwatsi irinde kugira gute kuzinga ubona hari ibintu by'iki by'ibibuye by'ibiki byose icyo gihe rwose uri kwangiza niyo mpamvu hano gusuzuma ugomba gusuzuma yamenyu yawe byandi bifata ubwatsi niba taryinyo ryagize ikibazo niba ayo mashena kiri mazima n'iki byose kugira ngo mu gihe wenda waba waranyuze mu mabuye atende binanjye tubakangurira kuko ibyo mugomba kubyirinda niba waranyuze nko mu mabuye wenda uri kuzingazinga ubwatsi bivuze ngo ugomba kugira gute ugomba kubisuzuma neza ariyo mpamvu tuvuga tuti ntabwo ari ngombwa ngo uzahinga ahantu hagira gute habonekamo amabuye menshi cyane uze ngo amabuye abanza ugiye gute banza uyakuremo yose ku buryo uzajya ubufata cyangwa se ubutamika iriya mashini yawe bimeze neza ku buryo nta kibazo biraza guteza inama rero nagira abahinzi n'aborozi ni yingiye ukurikira mbere yo kugura iyi mashini ya Bera nubwo natwa twabyize gutyo twabonye n'akamaro kayo banza umenye ati ariko se ubundi koko ndanayikeneye cyane koko cyangwa se nzagura imeze gute kuko twabonye yuko ziri mu byiciro bigiye bitandukanye nk'iyi round Bera murabona yuko ishobora kuzinga ibintu biremereye cyane uvuga ati muhinzi mfite ubushobozi nubwo nabizinze biremereye bwo kuzavana cya kizingo cyanjye kukigiza hanyuma nzagihunikira urumva tuzayibona wenda mu isomo rizakurikira iyo umaze kukizinga ugomba kugira gute kugikura mu murima ugomba kugikura mu murima ukazajya kugihunika ariko hari n'abahitamo kugihunikiraho mu murima bivuze ngo ubwo n'ubundi bwoko bwa Bera ariko bwo noneho bugira gute buzingazingaho uruntu rw'uru
shitingi rukomeye ku buryo ya beri yacyo cyakizingo cyawe kizaguma hehe mu murimo. Uvuze ngo rero ibyo byose birebeho. Uvuga uti yego ndayiguze nzabuzinga. Fite ubushobozi bwo kugiterura. Koko kugiterura ni yindi mashini. Ni yindi mashini tuzayibona. None se niba ntafite ubushobozi nakwiguriye bera ikizinga zinga ariko igahita inagifureba urundi rushitingi ruzatuma igira gute kiguma hehe kiguma aho ngaho. Ibyo nabyo ni ibindi. Cyangwa se ukavuga uti nubwo iki kinini wenda ntabasha kugira gute ntabasha kuba nakigondera. Reka byibuze nigurire ya yindi yitwa rectangular bearer ishobora kuzinga utuntu duto duto ibiro 20 kugeza ku 27 utwo ngutwo n'umuntu usanzwe yagira gute yaduterura akaba yatugeza ahantu ashaka kugira gute guhunika ubwatsi. Cyangwa se ukagura ya yindi twisetse stationary bearer ya yindi igira gute igufasha kugira gute noneho kubuzingira ahantu hamwe. Uzengo ni warabuhinze mu murima runaka warabukase bwarumye uwo kazajya ugenda kugira gute ukabuyura ukajya kuri ya bere yawe isanzwe yiparitse ahantu ukabuzingira aho ngaho bikaba byakorora. Bivuze ngo guhitamo rero ni ikintu cya mbere muhinzi rwose cyangwa se mworozi ntuzahitemo imashini ngo wenda ngo nuko wayibonye mu video n'iki byose hitamo bitewe n'iki ushaka. Iyo nama ya mbere nagira abantu ikindi nuko kugira ngo imashini yawe n'ubundi zarambe tutorayibonye muri maintenance nuko ugomba guhinga ahantu nta bintu byibuye bigize gute nta bintu byibuye birimo kugira ngo bitazangiza iyo mashini yawe. Hanyuma rero tuzasubire mu ngisho y'ubutaha. Inyigisho y'ubutaha tuzareba uburyo noneho bya bizingo wazinze cyane cyane bino biremereye uburyo ushobora kugira gute kubikura mu murimo ukabijyana ukabihunika. Tuzara n'ahantu babihunika ukuntu haba hameze. Zareba ubundi cyo kizingo cyo ukigaburira amatungo yawe ute nabyo ni ibindi. Uze ngo ni urugendo twatangiriye dukugira gute duhinga ubwatsi tubukata. Uvuze ngo tugomba kugera aho tubuhunika tugabugaburira amatungo yacu. Nayo utarero gukora subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo mujye mubona zino nyigisho zijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'izindi zajya zigenda tubona ko zifitiye akamaro kubijyanye n'ubu buhinzi kubijyanye n'izi mashini kubijyanye n'ibintu byose byatuma dutera imbere tukihaza yaba mu biribwa tukihaza yaba kubikomoka ku bworozi birumvikana amata byose ku buryo tuzagira iterambere ryihuse. Murakoze, Imana ibahe umugisha.